tuvuga ku byerekeye Brok, inzoga, inzoga nziza, inzoga, inzoga y'Uburayi, inzoga umuntu ashobora kunywa ntagire icyo bita ngova. Kenshi turagira ngo bazanye inzoga, ariko turagira ngo ntawe mugerageze kwimikanisha kurusha uko yari isanzwe izwi. Birashoboka rero ko hari abantu bayumvise bwa mbere hano, ariko hari n'abandi bagiye kuyumva kubera yuko muri hano. Iyo muri hano byose birashoboka. Muri make rero tukaba turi kumwe n'umusare Bruce Melodie. Bruce Melodie yari kumwe na Shaddyboo. Bruce Melodie ni we brand ambassador w'inzoga muri uru Rwanda. Uhagarariye nubona Bruce Melodie ubone Brok. Nubona Brok ntuyitandukanye na Bruce Melodie. Ubu noneho aha tuvugana hari pankati yacu. Urabona Bruce Melodie na Brok. Ubu donke arimo arasa na Brok. Bruce Melodie, Brok. Murakoze cyane. Icya mbere nashimira abanyamakuru bose n'ibitangazamakuru byohereje abanyamakuru babo. Murakoze, muraba agaciro kuko mugiye gutuma ibi biri kubera hano bigera ku bantu benshi. Murakoze cyane kuza. Icya kabiri ndashimira manajimenti yanjye, abo dufatanya buri munsi nibo baba babyirutsemo kugira ngo ibi byose bikunde. Ikindi ubwo navuga ku byo ngiye kwamamaza noneho, kuko umukono wamaze kugeraho, ubwo ni guhera uyu munsi ngiye gutangira kubivugaho. Nishimiye kuba ndi kwamamaza cyangwa se ari njye muhanzi watoranyijwe kugira ngo mbashe kwamamaza ikinyobwa. Ikintu rero nabonye kuri iki kinyobwa kidasanzwe ni uko gifunguzwa intoki. Iki kinyobwa gifunguzwa intoki, abantu bagikoze bitaye ku menyo yanyu. Ni ukuvuga ngo wambonye. Reka mbafungurire nanjye murebe. Indi? Indi? Ugahita wimanukira. Yes, nabibonye. Nabibonye ko si ngombwa kwicwa n'icyapa ushaka urufunguzo cyangwa se guhohotera amenyo Imana yaguhaye, ukaba ufite insimburangingo kuko wafunguje amenyo. Urumva Melodie, iyo wavuze Melodie hari icyo muvuze mu Rwanda. Ubu ngubu wumvise Samoya. Samoya warumvise? Ubwo deja tumarushiremo Samoya urumva. Nta kintu nawenza. Shaddyboo rero n'umufatanyabikorwa. Ubu twasinye na Melodie, ariko na Shaddyboo n'ejo. Ariko nawe muri product dufite na Bruce Melodie, Shaddyboo nawe arimo. Niyo mpamvu umuranga hari product dufitanye na Bruce Melodie yo kudukorera indirimbo ya Brok, Shaddyboo agomba kubarimo. Ubwo rero Shaddyboo urumva ko turafatanyije mu kazi kose turimo. Urakoze cyane. Njyewe urumbajije ngo kubera iki bampisemo, ariko ndumva bo bamaze kubivuga. Ikindi nanjye mba numva ndi munyakazi. Babonye ngashoboye bampitamo. Umuziki wacu abashoramari batangiye kugirira icyizere. Byatangiye kare ariko ntabwo bari benshi nk'uko bangana ubu, ndetse n'icyizere twagiye tugirirwa n'abantu ntabwo cyanganaga nk'uko kingana ubu. Ni intambwe ikomeye ku muhanzi w'umunyarwanda, kandi ni intambwe ikomeye ku muziki nyarwanda. Uyu munsi ni Brok, niba nibyo hari ibiri bukunde, niba turi bubamamaze kuko bikagera aho bigomba kugera. Ejo n'abandi bazaba babireba, hari n'abagiye batambuka. Rero nishimira buri munsi iyo hagize umushoramari winjira mu ruganda rw'imyidagaduro, cyane cyane mu muziki. Nibaza ko umuhanzi uwo ari we wese ahari hose iki gikorwa cyabaho yakishimira. Murakoze. Inzoga iva muri Pologne cyangwa se Poland, ikaba ari inzoga yengetse. Iyo bavuze premium beer urumva harimo ibyeri zinatandukanye, ariko premium urumva ni high quality. Shaddyboo ni icyamamare, murabizi nyine ko abantu benshi bamukurikirana, nanjye ndimo mumucungira hafi. Gukorana nawe biba byoroshye cyane, kuko buriya ibi kamera ni ikintu nyine kimworoheye. Ntabwo ari umuntu utubwira ngo bikore gutya, ahubwo niwe utubwira ngo
niba ari icupa ngomba gufata akambaza ngo ko brand itari kugaragara. Rero gukorana nawe biranyorohereza. Ikindi nabaje kundeba wenda nk'aba bashoramari iyo wangezeho bakambaza mu bantu nshobora gutanga bo baza bamwizaniye, kuko nawe ibyo yakoze barabizi, baba bifuza gukorana nawe. Rero bihura gutyo, nta kindi kibitera, ni ukuvuga ngo ibikorwa yakoze n'ibyo nakoze iyo babihurije hamwe babona byabasha gutanga umusaruro. Bimaze kuba inshuro ebyiri kandi rwose n'abandi bari kudukurikira bafite akazi bakazanye twahita tugacapa. Murakoze cyane. Araza kugerageza nubwo tutavuze ko ari brand ambassador, ni video vixe kandi n'ubu ndasanzwe abikora kugaragara ku mashusho. Hanyuma rero ngira ngo iyo iza kuba Bruce Melodie ariwe muyisilamu niyo wari kukibazwa cyane, ariko Shaddyboo ni video vixe ngira ngo nawe wenda aragira uburyo abisubiza. Baramutse bashimye imikorere ya televiziyo bakaza kwamamaza twabakira. Ndibaza ko bazanaza ibyo aribyo byose nta cyabimaza. Urumva management niyo dukorana mu kazi kanjye kose ka buri munsi. Rero n'ibingibi baba babirimo n'ibyo muri televiziyo baba babirimo, gusa ntibyivanga. Muziki ikorwa ukwayo n'ibya televiziyo bigakorwa ukwayo. Murakoze.